yacu, Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, uwera wa Isiraheli, turagushimiye kuri Imana ishobora byose, tugushimiye kuri Imana y'urukundo n'amahoro, turagushimiye kuri Data wa twese uri mu ijuru. Shyirwa hejuru rero muri uyu mwanya, kandi uyu mwanya turawusengeye tushyize imbere yawe, reka uhabwe icyubahiro kuva dutangiye no kugeza dusoza mu izina rya Yesu. Amen. Twishimiye, turashima Imana mbere na mbere. Nitwa Profete Munana. Dushimye Imana cyane kuko Imana yagibana natwe mu bihe bitambutse, ndetse kuri uyu munsi turi muri uyu mwaka wa 2020 twitegura kwinjira mu mwaka wa 2021. Uyu mwaka mu by'ukuri wabaye ntiwabaye mwiza ku bantu bose, ndetse nta n'uwabereye mwiza, ariko turashima Imana yabanye natwe, itarigeze iduhana, itarigeze itureka. Ntabwo Imana yigeze itureka, icyo ntituyihereye icyubahiro. Amen. Rero ari ijambo nasomye cyane, numva rirampumurije, ngira ngo rihumurize n'umuntu wese wazumva cyangwa se waza wabudukurikiye. Ni ijambo riri muri Yesaya ibice 63, umurongo wa 15. Ni ijambo rikomeye rivuga ngo nubwo Abrahamu atatumenye kandi Isiraheli ntitwemere, Isiraheli ntatwemere, ariko wowe Uwiteka uri Data wa twese. Imana ishimwe cyane. Nubwo Abrahamu atatuzi, Isiraheli ntitwemere, ariko Uwiteka Imana ni Data wa twese. Rero muri aka kanya ndahumuriza umuntu wese, ndabwira Umunyarwanda, ndabwira Umunyamerika, ndabwira umuntu wese utwumva, ndamubwira ngo nubwo Abrahamu atatuzi, Isiraheli ntatwemere, ariko dufite umubyeyi witwa Imana. Mu bibazo tunyuzemo muri uyu mwaka, ndakumenyesha ko mu butaha nabwo tuzaturi kumwe n'umubyeyi wacu. Ntabwo umubyeyi wacu yaturetse, ntabwo umubyeyi wacu yatuvuyeho, donc ntabwo umubyeyi wacu yigeze adusiga nubwo twahuye n'ibikomeye. Kubera iki? Iyaba twishingikirije kuri Abrahamu tuba twarashize. Iyaba twishingikirije kuri Isiraheli yari kuvuga ngo ntaho mbazi. Ariko kubera ko Imana ituzi, Imana ishimwe, niyo mpamvu twebwe tukiriho kandi n'uyu munsi tuzakomeza kubaho kubwo umwami wacu Imana Data, ariyo Data wa twese. Rero bene Data, nshuti mukundwa, aho uri hose, waba ubabaye, waba ufite ikibazo, waba nta kazi ufite, waba uri mu bibazo bitandukanye tugenda duhura nabyo, ndakubwira ngo humura, ndakubwiye ngo humura, ndakubwiye ngo komera. Dufite umuvugizi witwa Data wa twese. Iyo ni Imana ishobora byose, ntabwo ari Imana y'ibigirwamana nkubwira. Ndakubwira Imana yaremye isi n'ijuru, Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, ariko ikaba Imana ya buri wese. Ni Imana y'umukire, ikaba Imana y'umukene, ikaba Imana y'uwize n'utarize, ikaba Imana y'umugufi n'umuremure, ikaba Imana w'uyemera n'utayemera. Ariko akarusho, iyo uyemeye ujya kuba mu bikari by'ibwami. Imana ishimwe cyane. Murakoze cyane. Icyo nkubwiye ni uko dufite umuvugizi kandi ni Data wa twese. Imana ibahe umugisha. Imana nibishima, tuzongera tuganire ijambo ry'Imana.